Twongeye kubasuhuza abakurikiye ibiganiro kuri Baza Tech TV. Uyu mwanya nk'uko mwabibonye twifuje kuba iyi video umuntu wese uri buze kwireba akayirangiza ari buze kumenya amabanga akomeye mutari muzi kuri iki gikoresho cyitwa transfo. Ngo iyo bavuze transfo buriya turaza kuza kurangiza iyi video tumenye nimba koko ese transfo zigabanya umuriro koko umuriro zirawugabanya. Noneho turaza no kumenya ibanga rikomeye riba muri transfo utaruzi wowe udukurikiye muri aka kanya. Ndifuza rero ko iyi video tuza kwirangizanya ukaza kumenya ese transfo ni iki, ese transfo zigabanyamo ibice bingahe, ese transfo igizwe n'iki, ese iyi transfo ubasha koko ugirebye neza igabanya umuriro. Ni ibyo bintu nshaka tuganiraho nkabereka gatoya, hanyuma kandi ukomeze ukoraho ngaho kuri like, subscribe na share. Ushatse n'ikindi kiganiro ushaka ko ngukorera kiri buze gukomerezaho uze kukinyandikira muri comment. Ndabashimiye, reka dutangire video yacu. Nkuko twari tubivuze rero iyi yitwa transformer. Ni ukuvuga ngo transfo igizwe n'ibice bibiri. Iyo tuvuze ibice bibiri tuba tuvuze igice cyinjiza umuriro n'igice gisohora umuriro. Ni ukuvuga ngo transfo iyo uyirebye gutya, iki gice cyinjiza umuriro nicyo cyitwa primaire. Ni ukuvuga ngo nicyo cyiki ngiki. Iyi yitwa primaire ya transfo, ikitwa primaire ya transfo. Hanyuma iki gice nacyo nicyo cyitwa secondaire. Iki ni igice cyitwa secondaire cya transfo. Ntekereza ko birimo kumvikana. Hanyuma icyo ugomba kumenya kuri transfo rero, nuko transfo zibamo amoko abiri. Ari nacyo nababwiye gikomeye abantu batajya bamenya. Nuvuga ngo transfo zibamo amoko abiri. Mu moko ya transfo nabiri. Mu ma transfo buri utazagira ngo transfo harimo izitagabanya umuriro ahubwo ziwongera. Ntago ako kantu wari ukazi. Hita ukora kuri like kuko ako kantu ntago wari ukazi. Nuvuga izi transfo, ama transfo muri rusange akora mu buryo bubiri. Hari ama transfo ashinzwe kuzamura umuriro, hakaba n'ama transfo ashinzwe kumanura umuriro. Arawumanura akagabanya icyo twita volte, ariko ugakomeza witwa umuriro. Naranabibasobanuriye kuri video yashize. Niba mwarabibonye muze kureba aho ngaho muri comment ya mbere, ndayongera nyipiningemo murebe ukuntu transfo ibasha gukomvata umuriro wari AC ikawuhindura DC. Ntekereza ko birimo kumvikana cyane. Iyi transfo rero iyo bavuze ngo se ibasha kugabanya umuriro cyangwa irawongera, ikintu kizabikwereka buri transfo yose umuzungu akoze yandikaho ibi bintu, yandikaho output na input, ukabireba kandi ukabasha kubimenya. No kuvuga ngo iyo ashyizeho input abavuze ngo naho umuriro uri buze kwinjirira, yashyiraho output naho umuriro uri buze gusohokera. Guys, nizere ko murimo kubyumva turi kugendana ahangaha tugeze, umuntu wese yabasha kumenya ibyo tumaze kuvuga. Nuvuga ngo rero transfo izi ngizi zitwa ama step down. Transfo z'ama step down ziba ari nyinshi, zikora mu buryo bwinshi. Nshobora kuguha urugero rw'ama transfo akora mu buryo buri step down. Iyo ugiye muri radio yawe, amaradiyo yose, ubwo turavuga za Sonetec, muracyazibuka Sonetec, tukavuga Ampli, tukavuga za zindi zose z'ama Bluetooth, ama Ampli y'amoko yose abamo ama transfo yitwa step down. Nizere ko turimo kubyumvikanaho, Hanyuma ama transfo no y'ama step up, cyo twita step up, na y'ama transfo Ewasa ikoresha cyangwa Wasac ikoresha. Ari ama transfo yinjizamo umuriro ari mukeya, wakinjiramo kuri input yayo, output yayo igahita isohoka umuriro yawugize mwinshi, yatanze amavolte menshi. Ntekereza uko birimo kumvikana guys, ku muntu wese ntekereza uko birimo kumvikana. Iyo transfo yawe iyo umaze kumenya nimba ari step up cyangwa step down, ikizabikwereka cya mbere cyihuse ni ugusoma ibintu byanditseho. Kandi uzacunge zira transfo zabo, hari ikintu arindi banga mutari muzi. Iriya transfo kubera ko iba yazamuye umuriro mu gihe iri gucamo umuriro iriya ya Ewasa, iba yabasha gukurura umuntu. Niyi yacu tugiye kubigaragaza tubibereke. Iyo transfo imeze gutya, ibanga rikomeye cyane riba ryishe muri transfo. Iyo imeze gutya nta muriro uri gucamo, ntabwo igira icyo twita ema. Nzabasobanura uburyo transfo uburyo yubatse, tuzayihambura tuyubakane mwese mubashe kuyimenya. Ariko ndagira ngo aya masaha noneho tuyicomeke turebe ese transfo iyo uyicometse ubundi hejuru ihita ikora iki. Icyo twita flux zituruka kuri step
aho zituruka hano muri primaire zijya muri segonderi, aho yinjiriza umuriro niho hitwa muri primaire, aho imbiri kwinjiriza umuriro, aho isohorera umuriro niho hitwa muri segonderi. Tugiye kureba ese transfo iyo uyicometse noneho ukayicomeka ku muriro w'amashanyarazi, izo flux zitanga iki? Ni ukuvuga ngo icyo gice cyo kugira ngo aho umuriro winjirira kugeza aho usohokera bibigenda gute hejuru. Nagira amabwiye ko hejuru haba hakoze icyo twita magnet, icyo twita rukuruzi. Tugiye kubireba turebe transfo iri gucamo umuriro iba yakoze rukuruzi. Ni nayo mpamvu za transfo zo ku mapoto nta muntu uba wemerewe kuzikoraho, kubera ko ziriya transfo ushobora no kuhegera gusa ikagukurura ikagufatisha umuriro. Ntekereze ko birimo kumvikana cyane. Umuntu wese atekereze kuri ibi bintu guys. Ziriya transfo yacu ubu turayicometse, ngiye kuyishyira mu muriro w'amashanyarazi hanyuma turebe. Narababwiye abo twakoranye video ya mbere, narababwiye ngo ushobora gupima ko transfo ifite umuriro uhuje zino singa. Do umuriro do, urabona do. Ntekereza ko birimo kugaragara, dore n'imyotsi do. Ni ukuvuga ngo iyo transfo iri gucamo umuriro rero, ikintu nifuje ko mwongera kureba, nizeye ko mubyumvise. Hano tugiye kwesipoza ko aka kantu ari umuntu, aka kantu ni umuntu. Aka kantu nimba ari umuntu, kugira ngo mubyumve neza, reka dushyireho ikintu ku buryo umuntu wese abasha kubireba. Reka dushyireho wenda akantu umuntu wese yabasha kureba. Sinzi niba atari gatoya muri buze kukabona neza. Akantu muri kukabona, ni ukuvuga ngo aka ni agashinge kakandi kaba muri supaguru. Nagira ngo mbereke transfo iyo iri gucamo umuriro ikora rukuruzi. Ni ukuvuga ngo dore kano kantu dore ngafite hano iri gushaka. Ni ukuvuga ngo yagafata kakaba rukuruzi, ni ukuvuga ngo iri gucamo umuriro, iyi transfo yacu iba iri gukora rukuruzi. Ubu nuko mutari kubireba, ariko ndi gushyiraho ikangurura. Bivuze ngo uyu nguyu ari umuntu rero, ukajya kuri transfo ya step up ya indi yo ku ipoto, cyangwa se zindi mubona ziba ziri muri karibine aho bagenda bazishyira, iragukurura. Urabona nk'iyi doro ubu iri kungurura. Ni ukuvuga ngo iba yabaye nka rukuruzi. Ihita igukurura, ntabwo biba ari ibintu bigusaba ibintu birebire. Uburyo yubatsemo rero n'uburyo ikoze transfo, video ikurikiraho turaza kuza kuyihambura tubereke ibiyigize, turebe insinga kuko igizwe n'amasinga, ikagirwa n'igice cya primaire nabivuze n'icya segonderi. Turaza gukora video yindi ikurikiraho igaragaza noneho transfo twayihambuye, turimo kugaragaza ese transfo bigenda gute. Ikibazo rero twari twibajije, twavuze twanatangira reka tukigarukeho, tugenda tugisorezaho gake. Ni ukuvuga ngo transfo nibyo yinjizamo umuriro wa 220, yarangiza mu gusohora ushobora gusohora mu biba byanditseho. Ariko wabo twabanye mu video washize naberetse n'uburyo ugomba kubipima, ugapima transfo yawe sohora kangahe, ukaraba ko ibyo umuzungu yanditseho koko ari byo. Iyi transfo rero ishobora gusohora 12, 24, 30 na kangahe ku nsinga zitandukanye. Urusinga rumwe ntabwo rusohora umuriro, ubu urusinga rwonyine ntabwo rwagira umuriro. Rugira umuriro iyo ruhuye n'urundi rumwe muri izi ngizi. Ntekereza ko byumvikanye. Urusinga rumwe urubu ntabwo rwagira umuriro, ariko ruramutse ruje rugahura n'uru bigira umuriro. Niyo bihuje niyo mpamvu biturika gutya. Ntekereza ko murimo kubireba. Iyo bihuje urabona ko biraturika. Bivuze rero nta rusinga rumwe rubyara umuriro. Iyi video ndagira ngo nkubwire yuko igiye gukurikiraho transfo turi buyihambure, turebemo imbere, turebe ibintu biyigize, turebe ukuntu ikorwa, ese ikorwa gute, ese transfo ubundi bite byayo. Izi za step down tuzazihambura, na step up ni muyishaka nzayikora. Ruvuga ngo bizarangira ubundi imbere uburyo transfo ubasha kuyikuramo icyo twita icyo ushobora kwita konvertiseri. Iyi transfo ukaba wayikora, noneho urabona urinjiza umuriro w'amashanyarazi ugasohoka ari amashanyarazi ariko voltage zagabanutse. Tuzarangiza kuri transfo mberetse uburyo none iyi transfo ushobora kuyifata ukayikora, uyu muriro ukinjizamo umuriro noneho utari w'amashanyarazi, yo igasohora umuriro w'amashanyarazi. Ukinjizamo umuriro wa batiri cyangwa umuriro wa kandi kantu, ikiwinjizamo igahita usohora ari amashanyarazi. Transfo tuzayivaho aka kantu maze kukabakorera. Kandi guys, ibintu byose mwumva mwifuza ko tubakorera mujye mubyandikaho hasi muri comment. Video zanyu
izi video ziba ari izanyu zo kubafasha. Ikintu uzajya wumva ushaka ko dukoraho jya ucyandika muri video, uko video uyirebye hasi muri comment ntukayirengagize, like ntukayirengagize, kandi mukomeze mukore subscribe. Nshimiye abantu bose muri gukora subscribe. Iyi channel yacu murabona ko rwose muri iyi minsi muri mwikubisa agashi subscribe ziri kwiyongera cyane. YouTube channel irenda kumamagara imbaza ngo ndi gukoresha irihe banga. Mukomeze mwese mukore subscribe, tuzamura uyu muryango kuko ni kuri Baza Tech. Narababwiye ko ntabwo nshaka abatekinisi bazongera kubarya amafaranga yanyu. Iyi channel uzajya unyandikira muri comment, hari WhatsApp group dufite tubarizamo ibibazo, ndaza kuza kuyishyira nayo aho ngaho munsi y'ino video, ku buryo uza kwinjira kuri urwo rubuga ukajya unahabariza ibibazo ndetse n'icyo ushaka ko dushobora gukoraho ukakitubwira tugahita tugikoraho. Ndumva rero mubyumvise cyane. Icyo tudusorejeho twari turi kuvuga iyi transfer yacu, icyo ugomba kwirinda ni ukuvuga ngo icyo ugomba kwirinda ni ugufata ubu ngubu umuntu utarangije ino video ntabwo iki kintu acyumvise. Ikintu gikomeye kibi ugomba kwirinda kuri transfer ni ugufata segonderi ukaba ariyo winjirizamo umuriro. Nuvuga ngo hakagombye kwinjiriza umuriro aho ugomba gusohokera wowe uhinjiriza. Iyo bikoze ibyo bintu transfer itishya, nawe urebye nabi yagutwika kuko umufashe umuriro uwusubizaho waturutse. Ni ukuvuga ngo ntabwo bishoboka. Ni nk'uko umwana yavutse yaba yamaze kuvuka wowe ukavuga ngo noneho reka umusubize mu nda ya mama we, byakugora kimara kugera ku isi, biba byagoranye. Ubwo buryo buba bugoye. Transfer nayo umuriro iyo usohoye, izi transfer ziba zawugabanije ariko ugakomeza ari wasa, ugabanya volteho gakeya n'utwamperi gakeya. Rero ikosa kirazira kikaziririzwa kuri transfer yawe kuyifata ukaba wakinjiriza umuriro hano usohokera. Transfer itishya nawe urebye nawe umuriro wagufata. Turabashimiye rero ko mwabanye natwe muri iyi video zacu nakagaruka. Nabasabye nabashishikarije wibuke gukora like aho kuri iyi video, ukore comment, ukore subscribe. Izi video ujye uzisharing inshuti zawe zibashe gusobanukirwa transfer n'iki. Ndumva byumvikanye rero. Transfer ishinzwe gufata umuriro wa AC ukaba wakishyiraho diode bikahinduka DC, cyangwa ikaba step up ari yene nababwiye muri wasa, ikaba yafata umuriro ikawuzamura, cyangwa ikaba yafata umuriro ikawugabanura. Turabakunda cyane rero, mwakoze cyane. Nakagaruka kuri Baza Tech TV. Ciao.